Ni karibu kandi ni karibu ni karibu muri iki kiganiro kindi tugiye gukorana uyu munsi ndagira ngo ngire inama abantu bakundana kandi abakunzi babo bari kure cyane ndi muri Amerika uri mu Rwanda ndi Burundi uri mu Faransa uri muri Canada ndi mu Rwanda ya abo bantu niba muri kuntega amatwi ndagira ngo mbagire inama uburyo mugomba gukundana n'abakunzi banyu. Dore ibintu rero nshaka kuguhereza ni ibintu umunane utege amatwi kuko bigenda bisa nkaho bifashanya kimwe ku kindi kimwe ku kindi. Ikintu cya mbere aha ngaha nshaka kugira ngo mbabwire. Iyo ukundana n'umuntu ari kure yawe ari mu mahanga n'ukumenya uburyo umuganiriza. Iyo tuvuze kuganira n'umuntu abantu benshi cyane bumva yuko ari nk'ikiganiro gisanzwe urahamagaye bite wiriwe gute amakuru y'iminsi ijoro ryiza burakeye bite wagiye uyu munsi bimeze gute gahunda imeze gute bye. So iki sicyo kiganiro nshaka kugira ngo uganirize umukunzi wawe surtout iyo ari kure. Iyo ufite gahunda yo kugira ngo uganire n'umuntu ni byiza yuko ugira target cyangwa se ugira intego niki ushaka kugira ngo uganireho mbere yuko ufata telefone ndetse no kugira ngo utekereze nuko mwavugana banze utekereze niki nshaka kugira ngo unganirize uyu muntu. So, ibi bifasha umuntu cyane mu gutuma abona yuko uri organize cyane mu bitekerezo byawe. Ntufate telefone gusa ngo ugiye guhamagara ariko nta ntego y'ikiganiro ufitemo. Urugero niba ugiye guhamagara ushaka kugira ngo muganire kuri sije runaka banza use nkaho utegura niyo sije ugiye kuganira ntufate gusa telefone umuhamagare uti oh Sherine nashaka kugira ngo numve ukumeze bimeze bite sibyo. Ni byiza ko wabaza ibyo ngibyo mu ntangiriro ariko uzi neza yuko hagati mu kiganiro haraza kuvamo ikintu mu byukuri cyatumye uhamagara. Rero ni nabyo byiza abenshi bagira iki kibazo bavuga bati niba ari kure yanjye ngomba kumuganiriza buri munsi which ntago ari byiza nabyo. Sometime umuntu abashaka kugira ngo abone niyo break yo kugira ngo ategure nicyo gitekerezo se cyangwa icyo kiganiro kindi ashaka kuba yakuganiriza. So ni byiza rero yuko ugira target y'ikiganiro. Ndamuhamagara uyu munsi tugiye kuganira kubyerekeranye na visa ashaka azashaka kugira ngo agere aha ngaha turi cyangwa se ndamuhamagara kugira ngo arebe niba yajya gusura ababyeyi banjye. So iyo topic mu byukuri ikaba ifite intego runaka. So icyo kiganiro rero nicyo mpora mvuga ni communication ibe ari nzima cyangwa se ibe ifite inyungu iraza kuvana muri icyo kiganiro. Gusa ntibiyo ari ibintu gusuganira ubona yuko bidafite gahunda. So gira intego mu kiganiro cyawe kugira ngo kibashe kugira inyungu kikuzanira kuri wowe ndetse n'uwo mukunzi wawe. Ikintu hano cya kabiri ni iki? Menya intego ki ufite muri uwo mubano, sibyo? Hari abantu benshi bicara bavuga ati ngiye kuryoshya surtout n'abakobwa bari mu Rwanda cyangwa se bari mu Burundi cyangwa se bari ahandi hose, ngiye guhamagara cyangwa se wowe musukobwa nawe ukaburi hano uti ngiye gushaka umusore uri muri Afrika ninde ndaza kuvanamo muzima. So ni byiza nabyo kugira ngo ugire gahunda cyangwa se discipline uvuga uti eske uru rukundo ngiye kwiha rwo kuba najya gukundana n'umuntu uri hanze mbifitemo inyungu kikuri ngewe. So sokupfa kurwinjiramo gusa ngo uhamagare uje nko kuri Facebook ubone umukobwa ari mu mahanga cyangwa se ubone umusore ari mu mahanga uti uriya ngiye kumujyaho mpaka dukundanye. Ariko mu byukuri ntago wowe muri wowe ufite gahunda yo kuvuga uti ndi tayari yo kugira ngo nkundane. Menya dere yihe ufite yo muri urwo rukundo ushaka kugira ngo winjiremo. Ibi nabyo ni ibintu bizagufasha mu byukuri gutuma wiyorganize kandi urukundo rwawe rukagenda mu nzira nzima kuko wabifatiye umwanya ndetse wabyubahirije uvuga uti mbigiyemo kuko mbikunze. Kuko baca umugani mu Kinyarwanda ngo uri kure y'amaso ariko ntabwo uri kure y'umutima. Si benshi rero bajya gukundana face to face
kuko ariho bikunda gusa ahubwo nakure yundi 100% bicamo iyo uzi ya ntego yawe yatumye winjira muri urugo rukundo kuko harabaza mu byukuri singiye kukubeshya navuga yuko ntago baba bifitiyemo gahunda ubona babyinjiramo gusa bavuga ati nzafata abasore bageze nko kuri batanu cyangwa batandatu bari mu mahanga uko bariyo ariko usanga yuko nta gahunda ubifitiyemo usa nkaho ujagaraye ariko niba wabonye wa muntu muhuza mu byukuri kandi ari kure yawe kandi uzi gahunda ufite uvuga uti ngiye gushaka cyangwa se ngiye gukundana ibintu biri serie ntago ndashyiramo abantu bari hirya no hino ibi ni ibintu bizagufasha cyane mu gutuma wiyoroga neza kandi ugera kuri icyo kintu uwifuje cyane cyuko wakundana n'umuntu uri kure yawe. Ni byiza rero yuko witegura kwakira gukundana n'umuntu uri kure kuko uzi neza yuko wabyifuje kandi uzi neza kubishoboye yuko bizacamo. Ikintu hano cya gatatu ni kiye kinanira cyane abantu barimo barakundana bari mu mahanga n'undi uri hanze y'igihugu cyo uherereyemo usanga abenshi bivovotera igihe ni ikintu gisa nkaho kizambya buri kintu cyose ugasanga ukundanye n'umuntu utangiye kwilamanta uvuga uti oh ntago mvugisha oh ntago mpamagara oh ibintu bimeze gutya na gutya mu byukuri utitondeye ngo umenye uti ese iwabo ni sangapi ese iwacu ni sangapi umuntu uri hano nko muri Amerika uri saa 11 iwo muri mu Rwanda ari nka saa 5 z'ijoro ugasanga wowe umuntu uri mu Rwanda utangiye kwilamanta uti odore nagejeje saa moya ntago yari yamamagara nagejeje saa ine z'ijoro ndakice ntago yari yamamagara birashoboka yuko uwo muntu murimo murakundana iwawo bikiri kumanywa ari mu kazi kandi akazi ka hano muri Amerika cyangwa se mu mahanga hose usanga amashift agenda asa nkaho atandukanye so ni byiza rero yuko umenya umwanya ahubwo ntucike intege ngo ntago yamamagaye cyangwa se uti turi kuburana menya igihe iwabo uko kiba gihagaze niba bari mu gitondo iwanyu muri nijoro gira umwanya muhurizaho mu byumvikaneho muti iyi saha iwacu mba ndi saa 4 wowe muba muri saa 2 whatever ndashaka kugira ngo tujye tuganiraho kuri isaha iki rero ni mumara kucyumvikanaho ni ikintu kizabafasha cyane mu gutuma muba organize uvuga uti mbonye umwanya we n'uyu nguyu tujye kuganira kuko niyo masaha arabonekeraho ntago ndajya kurakazwa yuko nageze saa 5 cyangwa saa 6 atampamagaye kandi uzi neza yuko ashaka kuba ari mu bindi bintu ari mu kazi kimucika intege kubera yuko ataguhamagaye iyo niyo iba ari intandaro yo gutuma amasaha asa nkaho adahura kandi koko imitima yanyu isa nkaho iri connect ariko ntimubone umwanya wo kugira ngo muganire ikintu hano cya kane niba uzi neza yuko ugiye gukundana n'umuntu uri mu mahanga cyangwa se muri gukundana kugira ngo mu byukuri bibafashe kugira ngo urukundo rwanyu rukomere murabibona iyo uri gukundana n'umuntu akenshi mupanga ati weekend duhure tujye dusohoke tugeza ahantu hatandukanye urabibona yuko face to face akenshi iba yoroshye ariko iri gukundana n'umuntu uri kure cyane biragorana cyane kuko ntago fizikuma muhura so ni byiza yuko rero mugira gahunda yo kugira muze guhura cyangwa se guhuza amasaha mukore activite muri kumwe urugira mushaka kumvikana muti saa 4 cyangwa se saa 3 z'umugoroba cyangwa se saa moya tuze guhura dusangire dushyire video call tuganire turi kurebana cyangwa se tuze gukina game runaka izi n'izi ibi ni ibintu bizatuma musa nkaho muri kumwe nubwo physically mutari kumwe ariko you know ibitekerezo mind muzaba muri kurebana ibyo ni ibintu bizabafasha cyane ni mu creating activity yanyu mwembi mushobora guhurira mu kintu mwembi mushobora kuba mukunda cyangwa se mushaka kugira ngo mugani reho murebana so icyo rero ni ikintu kimwe kizabafasha cyane ikintu hano cya gatano niba muri gukundana mu mazi nibura reka tuvuge umwaka sibyo tangira uteganye nibura kuganira kuri sije yo kuvuga uti tuzahura gute bizamera bite you know ureme umutima mugenzi wawe abone yuko ibintu urimo bifite gahunda sibyo niba ubona yuko mu byukuri mumaze amezi atandatu cyangwa se mumaze ukwezi ntago ari cyage cyo gutangira kuvuga ati dusurane cyangwa bimeze gute hano muracyamenyana kugira ngo urebe yuko niba uwo muntu koko bimurimo cyangwa se afite gahunda
umwaka urashize murabona ko muri mufatishije muri mu rukundo urabona ko ibintu biri muri serie mwembi so tangira uzana ibiganiro byo gupanga kugira ngo muhure mushaka no guhurira ahantu mugiye mu Faransa muhuriyeyo mugiye za Mozambique se mugiye muri Kenya muhuriye mu Rwanda ewa namufate akantu ka vacances kugira ngo muhure ibi bizereka umukunzi wawe yuko uri serie mu byukora byose no gukora cyane ugashakiye tike kugira ngo uyibike ejo cyangwa ejo bundi upange kugira ngo uje kureba uwo mukunzi wawe cyangwa se nawe aza kureba ibi rero nabyo ni bimwe mu bintu nakubyira yuko bizagufasha uwo mukunzi wawe kubona yuko umufitiyeho gahunda ikintu hano cya gatandatu niki niba uri gukundana n'umuntu uri mu mahanga nibura tangire umuganirize muganirize ku bintu byerekeranye n'imishinga izaza sibyo kuko ibi nabyo ni bimwe face to face abari gukundana bakunda kugaragarizanya yuko urukundo rwawo rwafashe iyindi ntera nawe rero mu biganiro ugomba kuganiriza uyu muntu niba ubona yuko mu byukuri warangije gufatisha tangiruzane ibintu byo muri fitire tangira umuganirize umubyiruti turateganya nibura nugera hano tugomba kujya gukora ibi nibyi cyangwa se nugera hano tufite gahunda yo yuko nava muri apartment nkajya gushaka inzu yange bwite nugera hano mfite gahunda yuko you know utangira umuganirize mfite gahunda yuko waza ukajya mu shuri ukakomeza ishuri kugira ngo ubanze wige n'ururimi kugira ngo ubanze umenye system uko igenda hano mu mahanga cyangwa se wige imodoka ibintu nk'ibyo ni byiza yuko ubizana mu biganiro byanyu kugira ngo uwo muntu uri muraganiriza agire ide cyangwa se abone yuko mu byukuri ibyo umubyira byose bishobora kuza bizaba impamo kuko watangiye kubimuganirizaho kandi yiteze yuko nagera aho ngaho mu byukuri bizajya mu buryo icyo rero ni ikintu cyiza cyane ugomba kuzana kandi ukaganiriza umukunzi wawe iyo ari kure ikintu hano cya karindwi ni ikihe biragoye cyane kuba wakundana n'umuntu uri kure yawe ugomba kugira ikintu cyo kwihangana ndetse ukagira ikintu cyo kwizera ndetse no kwizera ubigire impamba muri uru rugendo wafashe cyangwa se wihaye bwo gukundana n'umuntu uri mu mahanga so ni byiza rero yuko ugira ibyo bintu bibiri kwihangana ndetse ukagira kwizera mu kwihangana kwawe uzahura na tentation nyinshi cyane zitandukanye uzahura n'abasore uzahura n'abakobwa niba uri umusore uri mu mahanga cyangwa se niba uri umukobwa uri kure y'uwo mukunzi wawe uzahura na tentation nyinshi cyane uzahura n'abantu benshi baguca intege uzahura n'abantu benshi bagutereta ibi byose ni kimwe mu bintu biranga uko uzitwararika muri uru rugamba ugomba kugira ingamba ki ugomba gufata zo kugenderaho mu buzima bwawe wevita kuba waci nyuma mugenzi wawe ushaka kubikora physiquement cyangwa se mu bitekerezo cyangwa se emosiyo zawe sibyo uri kumuganiriza ariko hari umuntu uri ruhande neza yuko ucitinga ukajya kuvugisha so ni byiza yuko wiyambura icyo kintu ukavuga uti niba ndi kumwe n'uyu muntu ngomba kwihangana ni kwa kundi navuze ni uritanga ukavuga uti nihaye gahunda yuko nakundana n'umuntu uri kure ni byiza yuko muhereza buri kintu cyose kiri muri ngewe so gira icyo kintu cyo kuba wakwihangana mu bintu byose ushobora kuba wacamo ikindi wongere ugire kwizera ni byiza yuko umenya yuko ubuzima urimo ndetse n'ubuzima arimo mu byukuri bisa nkaho bitandukanye so niba uwishyizemo ikintu mu mutwe ukavuga uti ntago yamamagaye nuko ari kunshi nyuma ntago yampamagaye nuko hari abandi bantu ashobora kuba arimo aravugisha so ibi ni ibintu ushobora kuba uri gucreating mu mutwe wawe ejo cyangwa ejo bundi bikazagusenya ari wowe kuko ntago uri aho ari kugira ngo umenye ibyo arimo ni byiza yuko uminding a business y'ubuzima bwawe ndetse ukagira n'icyo kintu cyo kuba wavuga uti narabyiyemeje reka ngire n'iki kintu cyo kuba nakwitoza kumwizera mu byo yaba arimo byose sibyo so ni byiza rero kuba wavuga uti ndakwizeye ndetse nzihangana mu bintu byose kugeza ugeze ahangaha ndi ejo cyangwa ejo bundi nkaba madamu cyangwa se ukaba umutware wanjye ikintu cya nyuma ahangaha ni iki abantu benshi basa nkaho ba neglige cyane
Iyo udafite ikintu cyo kuba uwikunda wowe ubwawe. So ni byiza yuko umenye uti nubwo ari kure yanjye nanjye ndi hano ariko mfite ubuzima bwanjye bwite, mfite routine nari mfite, mfite uburyo mbayeho. So kuba ninjiye mu rukundo n'umuntu uri mu mahanga ntabwo bivuze yuko ngiye kwirekura, ahubwo nkayoborwa nawe uri hakurya cyangwa se nanjye ndi hano muyobore. So ni byiza yuko umenya yuko ugomba kwiyitaho, ugomba gusohoka, ugomba gukora ubuzima bwawe bwari busanzwe, ugomba kugoma mu nshuti zawe, ugomba kugira za skills zo kuba uzi kubana n'abantu, sibyo? Ntabwo bivuze yuko nibaje mu buzima bwawe ubuzima bwose buhita buhagarara aho ngaho. Ntawundi muntu uzongera kuvugisha, ntabwo uzongera kujya mu ma birthday y'abantu, ntabwo uzongera kujya mu bintu bitandukanye, you know. Umenya neza yuko ufite ubuzima bwawe bwite ndetse nawe afite ubwe bwite. Ni ukuvuga yuko aho ari afite ubuzima bwe ari kuviva kandi afite routine, afite activity akora. Ni byiza ko abyinjoyinga kugira ngo agende akura umunsi ku wundi. Kuko iyo wiprivye ibyo bintu byose usanga kenshi hari ibintu byinshi urimo uratakaza mu buzima. So ni byiza rero yuko ukora ibintu wasanzwe ukora uzi neza uko biri mu nzira nzima, apana inzira mbi zatuma mugenzi wawe asa nkaho aguketse yuko uri gukora ibintu bibi. Ndavuga nko kubana n'abantu, you know, ntabwo uzati inshuti kuko ngo wagiye gukundana n'umuntu uri mu mahanga kuko yavuze ngo bigomba kurangira, nawe ugomba kubirangiza, ntabwo ari uko nguko bimera. Ugomba kuba ufite ubuzima bwawe bwite winjoyinga kandi ukanezerwa ukubayeho. Ejo cyangwa ejo bundi Imana nifungura imiryango uzabona muhuye kandi ubuzima bwanyu bumere neza. Nibyo bintu rero uko ari umunane nashaka kugira ngo mbasangize, nshaka kugira ngo nawe wowe musore cyangwa se mukobwa uri mu mahanga cyangwa se uri mu bihugu by'iwacu umenye uburyo witwararika kandi ugire kwihangana muri byose kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi uzasange umukunzi wawe wa mwiteguye kandi umusanganishije urukundo aho uzamusanga hose. Kure y'amaso siho kure y'umutima. Mushobora kuba muri gukundana kano kanya, ejo cyangwa ejo bundi muzahura kandi muzahuza urugwiro. Ntago bizaba too late kuko muri kumwe nawe umutima ku wundi, ya muri kumwe nawe nubwo mutari gukoranaho ariko muba muri kumwe nawe no pratique ibi bintu ijana ku ijana uzasanga ubuzima bwanyu bumeze neza. Waba se ufite ikibazo aho hasi muri comments nakwishimira kuba wagisiga cyangwa se niba hari ibindi bitekerezo wifuza gutanga kuri channel nabyo wabisiga aho hasi muri comment kugira ngo nimbasha kusoma comments zanyu ndetse n'abandi benshi baza kuri channel babonye ibyo wasize bibafasha kandi bikabungura ibitekerezo muri uru rugendo rwo gukundana uri kure y'umukunzi wawe. Ntiwibagirwe rero guha like iyi video kugira ngo YouTube ifashe abantu basa nkaho bakeneye kumva iyi message kugira ngo ibagereho. Ntiwibagirwe kandi kuyisharinga n'inshuti zawe kugira ngo nabyo bifashe abantu benshi cyane kuko ni benshi cyane bakundana kandi bakeneye kumva inama nk'izi ngizi zubaka umunsi umwe zikazabageza ahantu kure cyane. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.